Bakeneye ari benshi hakurya, arakurura, arongera amuvanayo. Wibuke umwana barimo baramuganirira inkuru y'ibyabaye. Uyu mugabo yamubwiraga inkuru ashaje. Aha! Don't you put that thing down and we'll settle Ako ngo hashyizeho munasi tukabikora nk'abantu b'abagabo, eh? in law school. Wabwo njyewe buriya nkiga mu mategeko nakinaga box ku ishuri, nanjye nakinaga karate muri segonderi. Hakuno arafatwa, caho. Kumbe hari abaje ngabo ku mafarashi, bagomba gutabara gari ya moshi itari yarenga. Hari abagabo, irandwanye ko irenze. Uriya ni mukuru wanjye, ni umuvandimwe. Eh? We ko mbona utarenze? Ngabo baramuzamura, ni mukuru we. Wago wambaye ikote ryiza. Sasa hakuno ni mu butayu, ni ivumbi. Umuntu wambaye ikote. I'm not leaving these passengers. Wanga udusimbuke, ntabwo nsiga aba bantu, mumfashe tubanze ducomokora imodoka. Sasa gari moshi aba ari imodoka nyinshi zifatanye, ucomokoye ya mbere ifite moteri, izindi nyine ntabwo ikomeza kuzikurura. Wangu yafashwe, muze mumfashe, ntabwo ivamo. Mfasha gutya, aramanuka, ntabwo yirirwa akubwira amagambo menshi. Mfasha gato nkwereke utuntu nikorera. Comokora, maze gucomokora, John muvandi kusigaye kugiye umuginga wacomokoye nawe aragenda, kandi gari ya moshi iri imbere igiye kugera aho umuhanda urangiriye. Iyo barimo barasiga bakururaga, ubwo yo nta kikiyikurura. Abandi uyarebye gari ya moshi ko mbona idahagarara abana. Gari ya moshi aho barimo barubakira umuhanda iraza igeze aho umuhanda urangiriye, ntabwo yewe hagarara, ntabwo uhagarara. Gari ya moshi, wibuke nta muntu uyitwaye, irimo irijyana. Bari ku gice cy'imbere cyonyine gifite moteri, ikindi bagikaseho kirasigara. Bandi barimo bariyubakira, barabayede, barimo barishakira umubyizi. Dore amapoto, dore poto, ngabo ngabo Karangwa ugiye gukora muri eregi gazi. Gari ya moshi hakuno kugera aho umuhanda urangiriye, dore impanuka, dore impanuka, dore hakuno akavuyo. Ni mu butayu, ni muri Texas. Texas buriya ni hafi ya Mexico, ni mu.